Gora ngiye guhanura ibintu bikomeye ndahanura ndeba ku ruhande. Kuno murokora kubikama ijisho ribi maze kubavumbura. Ndashaka mbavane ibintu mu mutwe. Mundebe abantu bakuri inzira ku murima. Amategeko n'amabwiriza yo mu isezerano rya kera. Muranyumvise? Nta kindi yakoze uretse kuvusha maraso. Yarimbuye abantu benshi. Ntiyabaye umushorera mwiza ugeza abantu kuri Kristo. Niyo nasorezaho icyo kirakomeye n'umurimo w'Imana. Imana hari ibintu yanze akajagari utujagari ibintu rerererere naragangabababa ngenererere njewe njewe niba hari abantu bafite ubwoba turi mu kinyejana cy'ubwoba bwa kanseri turi mu kinyejana cy'ubwoba bwa diabete indwara z'umutima amastroke ariko nidukorera Imana nimubyakira nk'abari munsi y'ubutayu bwa Sahara bariwe bashaririwe imware zezenge abantu baraho ngaho umujinyo bakira ibintu by'Imana batavibura korari vibuye hari umuntu uboneza umusenyeri nibyo bahanuye ko byo kimije ngende imwari narariwe mwana kindi uwo munsi butayo bwa Sahara malaria tifoide inzara bini wacu bavuga nabi Chiza chira dute jereshe mishuru Chizi chargwa mona batowe na Yesu Nashaka kuvuga ibintu bikenya ingoma za mbere ibice 28 umurongo wa 10 tugiye guhasoma niturangiza kwasoma tuganire ibintu bikenya dusenge kandi ikibazo naje kugira nuko uzuye guhanuza Ntabwo nzikora rukoko kuburyo mutegura ibi bintu naje manure muratungurwa n'ibintu biri muri aya magambo uziye guhanuzi gusa bwo ibintu rimwe na rimwe mwajyaga kwibaza ariko Imana yambwiye ko yarangije muri aya magambo mwategura mwari musozo guhanuzi hari guhanuzi Imana yavugiye mu dusome mu rongo wa 10 aravuga ngo nuko wirinde Kuko Uwiteka ni wowe yatoranije urumva ni buke Kuko Uwiteka ni wowe yatoranije kubakira inzu ubuturo bwera Shyiraho imbaraga ubikore Mu cyongereza biravuga ngo be strong and do it Umunyembaraga cyangwa komera nurangiza ugire gute ubikore Imana ihabwa icyubahiro Teme iravuga ngo bikore Kwana kongera ngo bikorera live concert. Mundebe hano kuvuga ibintu cyeye. Aya magambo ni ndo yavuze ni David Hughes. Ayavugiye mu mwiherero icyo bibiliya yisibihe by'abayobozi bose bari bayoboye muri Israheli. Ku gihe cy'ingoma ya Dawidi ndetse n'abandi bantu bose bavugaga ari kwijyana. Ntabwo ari umwiherero wigaga ku bijyanye no kubona ibyo kurya Ntabwo ari umwiherero wigaga ku bijyanye n'intambara y'Isirayeli bafite ntabwo ari umwiherero wigaga ku bijyanye n'abasore n'abakobwa ntabwo ari umwiherero wigaga ku bindi bintu wari umwiherero wiga ku kintu kimwe Dawidi abaganiriza ikintu kimwe abaganiriza uburyo isanduku y'isezerano cyangwa Uwiteka akwiriye kubakirwa mu buturo bwe mundebe hano mvuga ibintu bikomeye haleluya Haleluya. Amen. Utangiye kunyuba? Yego. Dawidi rero atangira kubabwira uko yabitekereje. Araganiranye. Ubwo namwe niterure tujyane tujye mu mwiherero. Tuvuge ko duteranye tumeze gutya. Dawidi ahagaze imbere arimo aganirira abantu. Arabaganirije. Arababwira ati ngewe mureba nagize igitekerezo. Ngo ni Imana imaze kugirira neza. Navuga ngo sinshobora gukora ikosa yo gukomeza kwibera mu nzu nziza y'inyereza Imana yubakiye nanjye ntekereza amateka yanjye nibuka ko umunsi umwe nigeze kubaho ubuzima nibereye ku iparato y'intare n'itumba nibereye mu ishyamba ariko Imana irandokora arabibutsa we ababwira byinshi naza kuvuga ku mateka ya Dawidi kuko ni maremare arababwira ngo nibuka ibihe intare n'itumba byanteraga saa yine ariko maboko y'Imana akangwanirira wakomeza kubabwira agera ku rwego aravuga ngo none uyu munsi Imana yaranzamuye imvanye mu rugendo rurerure rurimo ibibazo byinshi
kugira uwiteka uturogera mwarabaganiriza ageze kuri Salomo rero niho twasomye ari amagambo amubwira mu buryo bw'umwihariko aramubwira ngo Salomo hari ikintu ushaka ko witondera Salomo hari ikintu ushaka ko witondera ibyo ni mubyumva mukanye n'abacoshe hari ikintu ushaka ko witondera hari ikintu ushaka ko witondera hari ikintu ushaka ko witondera ni wowe Imana itoranije ngo uyubakire ubakire ubuturo bwera urangise bene data ni wowe urangise epaka mama ukomera kandi ubikore Imana ihabwe icyubahiro nongera subiramo nka kabiri bwera umunyembaraga komera ntabwo ari ugukomera gusa kandi ubikore naratangaye mbabwira ukuntu umwiherero washoje ntabwo mvuga ibintu byinshi washoje habaye fundraising buri wese azana icyo afite ngo kandi babitangana umutima ukunze bamaze kubitanga Dawidi abishyikiriza Salomo arangije nyine aza kugenda arapfa reka mvuge ibintu bikomeye muri aya magambo avuga ngo komera kandi ubikore aya magambo Dawidi abwiye Salomo habitsemo ubuhanuzi bugera muri butatu ubuhanuzi bwa mbere ngiye kubwira abanyagatenga burabareba ndashaka umunyagatenga uri hano afungura amatwi nundi uzagera mu gatenga yumva icyo Imana ivuga ijambo rya mbere ririmo muranyumvishe nuko Imana ihagurukije Salomo Imana ihagurukije Salomo hano mu gatenga. Nanabwiye Imana n'ubuhanuzi buragora. Kuko ubuhanuzi bugira ibibazo bikomeye. Kuko bya Imana yankanguye nk'umasasta z'ijoro irambwira ngo amagambo ndashaka uyumva. Uzayavuge neza utarya iminwa. Imana iranganiriza irambwira ngo abasengeraga Salomo wakuza guhagararira kuba ku buturo bwera. Amasengesho ni muyahagarike. Imana yamaze gutoranya Salomo. Niko Imana yambwiye. Mwakira ijambo ry'Imana. Kora ukuboko kw'iburyo ibintu mwateguye birakomeye. Reka ne kubasindira. Ndeke mudu nari mfite saa sita z'ijoro. Mb'umuntu mukuru. Abantu mwamusengeraga Salomo, Imana yambwiye ngo murekeraho. Imana yamaze gutoranya Salomo. Azaba yujuje iki? Sinye kwivugira ku mugaragaro. Icyambere Imana yambwiye n'umuntu yikundiye atabikwiriye kubera amateka ye. Salomo Imana ihamagaye ngo yubake. N'umuntu Imana yikundiye atabikwiriye. Ufite amateka atari kubimwemerera. Ariko mu ijuru bambwiye ngo wa Salomo baramutoranije. Ngo yubake, yubake ubuturo bwera. Kandi Imana yampaye amagambo yo kumubwira. Ubwo Imana ize hafi. Tunesengeye ko ntawe ndeba. Ntiyambwiye izina, ntiyambwiye uwo ari we. Abantu mwasengeraga Salomo murekeraho ngaho. Imana yambwiye ngo iramutoranije. Ibimenyetso byose muzabirebeho. Kandi ni byiza ko ibintu Imana ivuga tubigenzura tukazareba ko ari ukuri abakuru muri muzabigenzura Imana yambwiye ngo ni umuntu yikundiye no atabikwiriye ntago byamusaga ntanubwo yarabikwiriye kubera amateka ye kandi Imana irambwira ngo hari ba Salomo benshi bagerageje kwishyiraho ariko Imana yarabirukanye gore ngiye guhanura ibintu bikomeye ndahanura ndeba ku ruhande ku murokora kubikama ijisho ribi maze kubavumbura Imana yambwiye ngo hari ba Salomo bagerageje kwishyiraho bameze nk'umugabo washatse gufata ingoma akayitanga Salomo
ariko imana yarabirukanye kuko niyo yarizi Salomo wahagurutse ubuturo bwera. Imana iravuze ngo Salomo we komera kandi ubikore. Haleluya. Niyo nasorezaho icyo kirakomeye n'umurimo w'Imana. Imana hari ibintu yanze akajagari utujagari ibintu ririririri njewe none yahagurukije Salomo kandi azaza afite umurimo w'Imana muri we. Icya kabiri, haleluya, icya kabiri cyantangaje muzabitekerezeho. Salomo yavukiye muri kapitali i Yerusalemu. Siko mugiye kuvangirwa, nanjye nahageze ndavangirwa ko nangerega ndi umuntu. Imana yambwiye ngo Salomo ntiyavukiye Galilaya, ntiyavukiye Samariya, yavukiye i Yerusalemu muri kapitali. Dawidi yaramaze kugera i Yerusalemu niho yavukiye, kandi avuka ari umugabo w'umunyamahoro Imana yaramuvuzeho. Icya gatatu ari nacyo cya nyuma Salomo azaba yujuje muri kwakira ubuhanuzi. Uvuga ubuhanuzi ntavuga komantere nyinshi. Yesu ashimwe. We avukiye mu masezerano yasohoye. Ntabwo ari Salomo ugisengera inzu. Ndashaka mbavane ibintu mu mutwe. Si Salomo ugisengera ibyo kurya. Si Salomo ugisengera imyambaro. Imana yambwiye ngo Salomo ihakurikije n'uwavukiye mu masezerano yasohoye. Ndarangije kandi. Ndabona mundeba, ndarangije kandi. Nguwo Salomo Imana ihagurukije gatenga. Muvuge ngo muhanuzi Imana iguha umugisha. Haleluya, ndumva mfashe. Haleluya! Mfite mishimwe muri aya magambo kuko kuburyo mwateguye. Ndashimira Imana ko yakurikiranye umurimo wose wagiye ukorwa. Igakurikirana abantu uburyo bagiye bayikorera. Yarangiza ikabona hari ibitagenda igafata umwanzuro. Ndagushimiye mwami wanjye. Mpagaze hano mugatenga ko mfashe umwanzuro w'uyu murimo. Kandi Salomo ntazahagarara inzu itaruzura. Ntazayiparika inzu itaruzura. Azubaka ku wa mbere, yubake ku wa kabiri, yubake ku wa gatatu, yubake ku wa kane, kugeza ubwo Uwiteka azatumirwa agataha urusengero. Mbega imbaraga, mbega ibihe. Talasi a Malashi talas talose andole hatalakit sheletelas masinakit palasin Salomo azubaka. Ntazahagarara, ntazahagarara, ntibizahagarara. Imana yabyanze. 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 Ntibizahagarara. Mwebwe ntago muzi ibintu mwateguye, ntago mubizi. Mwashaka kumenyesha abantu bose. Ushaka gukora abe ready. Bwira mwene so ngo itegure. Reba mu mufuka, reba icyiza kirenze ikindi. Salomo yaje, ntibizahagarara. Talasina, ntibizahagarara torero. Hari ibintu bibiri byantangaje. Abantu bamwe bari bazi ko bizapfa ari nk'igitekerezo kikabura. Bari bazi ko bizapfa ari igitekerezo kikabura. Ariko Imana yavuze ngo ntibizahagarara. Kora kuri mwene se umubwire ngo ntibihagaze. Ubu biratangiye noneho. Biratangiye kweri kweri. Talasi, ukuboko kw'iburyo murakoze. Murakoze, mwandaje neza, murakoze. Mwarakoze gutegura iyi intego. Perezida, nzakugurira ji, warakoze. Warakoze. Reka mbabwire ibintu bitatu bipfuye birangiye aka kanya. Jambo rya mbere ni ugushidikanya ku murimo mugatenga. Gushidikanya tubikubise ishoti. Kuko twumvise imvugo ivuye mu ijuru.
ko noneho bitangiye kubera ko Salomo Imana itoranije Salomo bitumuzi ariko tuzi ibimenyetso gushidikanya birarangiye umurimo urakomeje umurimo ufite imbaraga amaboko y'Imana urimo ibihe byiza by'Imana biwuhagazemo umurimo ntuhagaze no cyo ni cya mbere dutaye gushidikanya ku murimo uri gukorwa icya kabiri turaja kujugunya ikintu cyitwa kwifata bayatwara bayiba tutazamenya uwayajyanye ko bihindagurika nk'imvura ture mu kwa mbere birahindutse mu kwa kabiri haje undi mu kwa gatatu barararara heyeyeyeye bwira mwene songa impungenge akuna impungenge zireka kuko na Imana ishyizeho bitazahagarara ishyizeho Salomo azabyubaka inkunga yose uzatanga amafaranga uzatanga ubushobozi uzashora Salomo azabukoresha neza kugeza urusengero rwusuye ubuturo bwera bukaboneka hano mu gatenga kandi cyaraho ngaho nekuvuga ibintu byinshi haleluya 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 Salomo Imana iramubwiye ngo be strong komera and do it bikore niko mwira ngo go ahead tangira bikore be strong and do it bikore niko Imana ibwiye Salomo haleluya haleluya ubuhanuzi bwa kabiri burimo nuko Salomo atazubaka wenyine Imana itegetse abantu kumufasha itegetse bandi harimo ibyiciro bibiri nasomye muri bibiliya itegetse abayuda bene wabo abisiraheli bene wabo bafitanye isano ya bugufi nibi Imana itegetse baritanga bashora zahabu bazana ifeza babikorana umutima mwiza haleluya aba kabiri Imana itegetse ni inshuti yishakiye sirimo bahiramu bitiro ni Sidon bafite ibiti byiza bakora batagaragara ntibaboneka mu materano y'Abisiraheli ariko ibimenyetso byo gukora bigiye kugaragara sinabene wacu ariko Imana igiye kubakoresha ntabwo bagaragara mu materaniro ntibabarurirwa muri korali ariko Imana igiye kubakoresha kugira ngo bagire ibintu bakemura umurimo w'Imana ukomeze bwira mwene so ngo ugiye gukomeza mpaka nakwambisha umurimo wa hano mu gatenga ugiye gukomeza mpaka haleluya haleluya nimubyakira nk'abari munsi y'ubutayu bwa Sahara bariwe bashaririwe imware zezenge abantu baraho ngaho umujinya mahane bakira ibintu by'Imana batavibura kora rivibuye hari umuntu ubona za musenyeri nibyo bahanuye ko byo kintu nje ngende imware narariwe mwana kindi uwo munsi y'ubutayu bwa Sahara malaria typhoide inzara bini wacu bavuga nabi bazari ndabarwuzuza nta kintu nakimukoze ariko nubyakira nkumvisha ijambo ry'Imana haleluya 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 ntabwo rero ijambo ry'Imana ryagarukirije ubuhanuzi kuri Salomo nababwiye uwo ryavuzeho wundi nuwo ari kuzaza mu bihe bizaza ariko ari muvugaho mu makode y'ijambo ry'Imana mu magambo afunze umuntu atabasha kumva neza keretse ahishuruwe n'umwuka wera muriho muranyumva ntabwo nza kumutindaho kuko muvuze twarara hano niwe twese tubereye hano niwe watuzanye niwe waduhamagaye ni nawe ushyigikiye uwo murimo n'umugabo witwa Kristo Yesu murambaza muti azamo gute Imana yangiye Dawidi yaramubwiye ngo ufite ibintu bibiri uri umunyentambara kandi ukaba uvusha amaraso mundebe abantu bakuri inzira ku murimo amategeko n'amabwiriza yo mu isezerano rya kera muranyumvise nta kindi yakoze uretse kuvusha amaraso yarimbuye abantu benshi ntiyabaye umushorera mwiza ugeze abantu kuri Kristo ariko Salomo umunyamahoro aje ariwe Kristo Yesu aradushorera twese abo mushorera mwiza utugeza ku Mana Yesu ashimwe niwe wabaye umugabo mwiza kandi umurimo yatangiye arawukomeza kuwa mbere urimo kuwa kabira urimo aradushoreye aratwubaka bibiliya iravuga ngo azadutunganya adukura umugayo n'umunkanyari akomeza dutunganyirizwe muri we mu bakorosa igice cya mbere 28 haravuga ngo tuzatunganyirizwa muri we kugeza dushikiriza Imana urumva nawe rero umurimo arawukomeje Kristo
Hallelujah, hallelujah. Kugira ngo nsoze. Ndashaka kubabwira amagambo muzabwira Salomo. Nimwebwe muzahura nawe cyane kurenza jyewe. Ijambo rya mbere. Muzamubwire ngo ujye umenye Imana ya so. Fite amakuru ko se yarazi Imana. Salomo se yarazi Imana. Muzamubwire ngo ujye umenye Imana ya so. Uyikorere n'umutima utunganye. Salomo we. Gatatu. Nuyishaka uzayibona. Kane. Nuyireka izaguca. Kubera iki Salomo ateye Imana impungenge? Nuko yavukiye mu masezerano yasohoye. Ntiyasenze nta kanyari na zintamvu n'inyinshaza. Togo n'umutesi uraho mbese uje kubaka tu. Kava mumeze neza mwariye. Inyubako iragenda gahita yisubira kwicarira. Ariko agiye gusoza ubuhanuzi burakomeye nimutekereze ko kuboko kw'iburyo ibintu mwateguye tuzabigenzura turebe niba ari byo. Nanjye ndahari ngo mbigenzure ndebe ko ari byo. Urumva Salomo yavukiye mu masezerano asohoye. Nta bibazo byinshi n'ukuza kunyubako muri aho. Sava. Hagira uvuga atari ko yewe uyu munsi babunyirije wafashe bitanu karyasha. Kuri mu biki? Ugakora. Kuko umurimo w'Imana ugomba kurangira. Abantu ho mu muhima muranyumva? Muranyuvira arabwenge? Mufungura amatwi twumva ibintu biri hano mu gatenga. Ntabwo nzi ibintu Imana igiye gukora. Ariko irabunze. Mumbaraga ziremere hayiye kuzabyuka mukabona hari ibintu nange ndabitegereje kubako kwiburyo turafatanije nibaza kare mwebwe mwasengeye amagambo mbere turabitegereje ngo tuzarebe ibintu Imana igiye gukora hano mu gatenga Salomo ikindi impamvu se yagize impungenge nuko ibintu byose byasohoye mu buzima bwe ntamvu n'inyinshi yagize yaramubwiye ngo rero komera kandi ubikore Salomo ari kugera ku ngoma akavuga ati tubanze twirira ubuzima wa dukora ibiterane dusangire ariko impamvu ya mbere imujyanye ku ngoma ni n'ubuturo bwera Imana ihabwa icyubahiro kugira ngo nsoze haleluya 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 Dawidi ndashaka guhuza ibintu bibiri tugahita dusenga ako kanya Dawidi niwe wagize igitekerezo idea niwe wagize igitekerezo bitewe n'amateka ye no kwibuka Imana akigize hari ibintu Imana yamuhereye igitekerezo cyonyine. Ndaza kubihuza rero turebe umuntu wagerageje wagakora Imana ubwo yatuvaniramo iki tuzavanamo iki. Ibikubibwira abarokore muri kino kinyejana biragoye ariko kubera ko mwamaze kumva ubuhanuzi mumenya yuko hari gahunda y'Imana ikomeza. Dawidi Imana yamubwiye ibintu bine bikomeye. Yaramubwiye ngo ubwo wabitekereje nagukuye mu bushumba bw'intama ndakogeza ndakuzamura. None uko bitekereje mwana wanjye Dawidi. Ijambo rya mbere. Nkwemereye izina rikomeye. Ndashaka tuza kubigerageza nyuma y'imyaka tuzarebe ko ibi bintu bikora. Kandi ndabahitangazo ibintu byo mu ijambo ry'Imana. Ni ukuri kwiyabivuze. Birakora bifite imbaraga birakora. Njye sinza kubigisha nkoresheje ubuhamya. Kuko ubuhamya butuba bitewe n'ubwumvise. Sinibaza ko umuntu ushobora kuza gushima hano ugatenga avuga ati ndashimira Imana ko yampaye umuceri. Harimo bamwe babyumva ariko n'abandi babimefi akavuga ati yo. Ubuhamya rero butuba bitewe n'uwabwumvise. Ariko ijambo ry'Imana rifite imbaraga ku muntu wese. Kubera ko yabitekereje Imana yamwemeye izina rikomeye kandi mazina y'abakomeye bo mwisi. Ijambo rya kabiri. Imana yaramubwiye ngo Dawidi kubera kutekereje kunyubakira nanjye nzacogoza abanzi bawe nzajya mbacogoza kubera igitekerezo gusa icya gatatu Imana iramubwira ngo ntuzapfa udasize amateka y'ibigaragaza yuko watekereje neza abana bawe nibo bazaragwa nzaraga abana bawe ingoma ntizajya mu yandi maboko ahubwo nzabiraga abana bawe ijambo rya kane irangije iravuga ngo abana bawe nabo mbabikimba basi Imana arebirebaga ko bazivumbura bagakora ibyaha iravuga iti nari kuzabatimbura sha ntabwo Imana yabimubwiye neza ari kuzabahonda nkabavuna ariko kubera ko kantu tekereje sha nzajya mbakubita nko kumubyeyi aha n'umwana bino harumwereke mbabwire nti ngaho by'imbere sha nijya kumukubita urushyirwa mu mutwe mvuga nti navuganye na Dawidi cyenda sha ibyaha yarafite byari byo kumuhonda no kumutimura
no kumuhondagura ariko kubera ko watekereje neza ku murimo wanjye watekereje neza ku buturo bwanjye watekereje neza kuvana isanduku y'isezerano hanze nzajya njya kubahana mite mvuga nisha nari kugukubita nari kugutimbura nari kukuvuna ukuguru nari kuvanaho ugutwi ariko kubera ko se watekereje neza mbabazi zisange sha we Salomo Salomo winshumuraho Salomo wingusha Salomo wifanga ibyanjye Salomo kuburyo Imana yararakaye ishaka no kumwambura imiryango yose ariko igitekerezo cyiza kirabyanga kiravuga ngo no wibuke ko wasezeranije Dawidi kutazamukora ibyo ngibyo kutazavana ubwa iravuga iti imiryango ndayitanze ibiri ntabwo yarayikwiriye ariko ndayisize yisize mu manza ganya y'abana ariko ndayisize kubera ko yagize igitekerezo cyiza kugira ngo nsoze rero mundebe hano nsoze mvuga ibintu bikomeye haleluya haleluya iyo twemeye gukorera imana ndashaka kubavana ibintu mu mutwe yesa shim ubundi hari bitangaza bibiri byabaye mwisi n'uyu munsi bitarongera kuba byarabaye igitangaza cya mbere njya nkibwira abakristo ni ukubona imana igenda mu cyaro kubona Yesu atuye Nazareti mu cyaro kabisa ahantu habi byondo agenda mu byondo nawe niba yarigaga mu kinyarwanda akajya imbere ya mwarimu bati i umugabo wikoreye akabe na Yesu i kandi ari we kumenya n'ubwenge bwahishwe ni igitangaza ibyo bintu sindabyumva bahimbye ibindirimbo mwebwe muzi kubiryoshya kuri synchronize muzabimpe imbere numve sindabyumva ukuntu imana itura mu cyaro reba nawe imana yicaye hasi muragira senge Nazareti hari ikintu cyahabaga hari mu cyaro nta mihanda ku Yerusalemu kwari ukurita n'amaguru reba imana iri kugenda n'amaguru yaguruka ariko igenda n'amaguru kugira ngo yegereze abantu services ubugira neza gusa yandi kwigisha umugambi w'imana ntago njya mbyumva mwebwe murumva mwabyumva ariko reba imana niba mu cyaro wenda bararyaga ibijumba nayo iri kurya ibijumba kabisa rikoramo kabisa reba Yesu akoramo uwabayeho tutarabaho uwaturemye umunyambaraga kuranza abandi umugabo wo kwizerwa inshuti y'abizera yicaye ku sahane y'ibijumba injonjo rigasuru niba ari ubugari baryaga ikoza mureba ni ukuri kw'imana nawe mubirebe byose kugira ngo twegereze serivisi z'ubugira neza kandi icyo yakoreye ku musaraba nticyaheze cyavuye ku musaraba kimanuka i Yerusalemu muri kapitali siho yanyuze agenda kirambuka cyambuka imipaka cyambuka inyanja cyambuka umujyi kigera mu cyaro kifata Jean Paul uyu munsi sinyibarurirwa mu yandi matsinda ni kwifishe y'Imana ko karamfashije naracomokowe ndi kwifishe y'Imana icyo ni igitangaza cy'indenga ngiye kubibigisha twarira twese nanjye nkarira tugatatura nako mbyumva wowe urumva wabyumva twebwe iyo dukomeye ikituranga no kugabanya amagambo umuntu wakomeye nubwo yabatarize ishuri nari mwagabanya amagambo niyatanga igitekerezo muri karara urabibona kuko umuntu w'umukene avuga utugambo twinshi president ndumva president kiriya giterane twazashaka inkunga mu batera nkunga tukabigenza gutya na gutya barabara akavuga bamwe batari no kumwumva barangaye ariko uwakomeye agira cyangwa gutya rimwe ati ndumva njyewe ibintu nzabikora bikaba birarangiye ariko ni murebe Yesu abayeho ubuzima ubuzima bw'abakene ubuzima bw'ababaje kandi ni bosi we iwe harapakiye we we hapakiye kubaho we hapakiye ubugingo we hapakiye ubuzima muri we harimo ubutunzi muri we harimo imbaraga zirindi torero muri we harimo imbaraga zitangiza umushinga ntupfa yiringe haya ya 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 murebe na icyo ni igitangaza cya mbere cyabaye icya kabiri nsoza ni ukubona umuntu avuze ngo agiye kubakira Imana namwe ni murebe murebe umuntu yiyemeje ngo akire kubakira Imana bitungura Imana bitungura Imana ukuntu Jean Paul avana 5,000 cyangwa 10,000 cyangwa 200 mu mufuka ngo agiye kubakira Imana Imana iratungurwa
kuko Imana ukuntu iteye irakize bene data, yashobora kwiyubakira. Njya mbibwira abaririmbyi, Imana ishoboye kwiramya ukavuga ngo ni njye w'Uwiteka, nta yindi Imana ibahuretse njye. Very good, very good. Oh, Imana. Imana ishoboye kwivuga neza, Imana ishoboye kurondora, Imana ishoboye kubwiriza. Niyo yakwitwaza imbaraga yakoreshe kuri Pawulo zonyine, si uku kuzamura yakugeza hejuru ikagukandagira hejuru ugahita urinde mwami nkakwizera. Umuntu wamupinga ariko Imana ntiwayipinga, aba bose wabapinga ariko Imana yaje yiyiziye ntiwayipinga. Niba ufite ibitekerezo by'ufilosofe bimeze gute, iragufata ndakubwira turanyumva sinkumva, ikavuga iti nongeze, uranyumva ndakumva, murekure urabyemeye ndabyemeye. N'Imana imeze gutyo. Ariko reba umuntu afashe icyemezo cyo kujya kuyikorera, muzi kirimo. Iyo twafashe umugambi wo gukorera Imana naho nsoreza, tuba twegerejwe serivisi zo kugirirwa neza n'Imana. Ntabwo ari Imana ibyungukiramo tutazayibeshyera, ni twebwe. Reka mvuge ibintu bitanu Imana ikorera abantu bemeye kuyikorera. Ntabwo nsoma imirongo yose, ariko Imana ibivugana n'Abisiraheli yarababwiye ngo nimunkorera. Ndashaka ibintu tubigerageze abanyagatenga. Ubwo Salomo yabonetse, ubwo Salomo ahari, tubigerageze turebe ibintu bizavamo. Imana yarababwiye ngo nimunkorera, nzaha ibyo kurya byanyu umugisha n'ibyo kunywa byanyu. Mu yandi magambo, ibyo kurya barabifite n'ibyo kunywa, ariko bikeneye umugisha w'iki? Cyo nshaka gusobanura, nicyo nshaka gusobanura. Harimo amagambo abiri. Icya mbere, bari babibonye vuba, bari kubirya bikabarya. Bira mwene songa ibyo kurya byakurya. Umugisha warubitsemo warushinzwe iki? Kwangiza ikintu cyose cyabica, kuregera isukari, gushyira mu murongo bya proteine, ibyo kurya bariye ntibibagwe nabi kubera ko bayikoreye, kandi ukushyira umwete mwinshi mu kuyikorera. Niko Imana yagombaga kubishyira kuri gahunda. Yesu ashimwe. Icya kabiri Imana yababwiye, ndashaka tukigerageze turebe, yarababwiye ngo nzakura indwara hagati muri mwe. Niba unkorera nzakura indwara hagati muri mwe. Niba hari abantu bafite ubwoba, turi mu kinyejana cy'ubwoba bwa kanseri, turi mu kinyejana cy'ubwoba bwa diyabete, indwara z'umutima, amastroke, ariko nidukorera Imana, Imana izanganya amahagi. Hari indwara izahagarika kugira ngo tuyikorere dufite imbaraga. Murabyemera? Utabyizera afata urugendo ataha. Niko bimeze. Icya gatatu Imana yababwiye, muvuga ngo kiranejeje, yaravuze ngo nzakura kugumba hagati muri mwebwe, kutabyara nkure no gukuramo inda. Urumva kutabyara hari no gutwitwa kuramo inda, ariko Imana iravuga ngo nimunkorera nzajya nze. Mbwira umwana ngo uragumamo, biza kumukuramo bize bikubite, kubera ko ijambo rihari rivuga ngo uragumamo, avuga ati sinsohoka. Yaravuze ngo ngumemo, agumemo kugeza avutse, atari uko ari kubishobora kumugumishamo, ahubwo kubera umurimo w'Imana wakuremeye ikirere cyo kumugumishamo. Imana izakura hagati kugumbaha, ikure hagati gukuramo inda nituyikorera. Icyanyuma kiraryoshye we, kiraryoshye, kiraryoshye. Icya kane kirakomeye. Imana yaravuze ngo imyaka yanyu muzayimara mudakenyutse. Hari ibintu bibiri nsengera mundebe hano mu masaziro yanjye, kandi nabonye munsi y'ubutayu bwa Sahara bibi. Jambo rya mbere maze kubona ribi, ni ugusaza uri umusaza wanduranya, ugasanga usaba abana warabatanze kuvuka no gukora. Iyo Imana ikubwiye ngo imyaka uzayimara udakenyutse, ntabwo uramira gusabiriza abana, uramira kuzaha Imana, kuzaha abana impano. Umera nka Aburahamu yapfuye adasaba abana be abaha impano, ahamagara Ishimayeli ati ngwino shanguha impano, erekera we Isaka ngwino. Niba hari ibintu biryoha, ni ukugira sogokuru utagustresa ujya gusura akaguha impano, akavuga ati sha Kigali ndabizi ko ntaho ko nkizi mugira za original, twarisha utavuga uti nzasubirayo mu kwa kabiri. Ariko iyo ugize ikibazo ukagira umubyeyi ugustresa, aro mwaheze Kigali dore ko mureba nimunsi ko nabareze, yagutanze kuvuka, yagutanze gukora, none arashaka umutunga. Ni imyumvire y'umunsi butayu bwa Sahara muri bino bihugu byacu, ni imyumvire yaho. Ubundi Imana yaguhaye gusaza neza,
abana babikora babitegetswe n'umutima kubera ko wababyaye babikora willingly ku bushake bwabo ahubwo icyo ukora urabahamagara aro nkohereje isombe sha uragaherutse se aro ndaza kugusura nimugoroba sha bakabona grandpa bakabona muzehe na mukecuru barinjiye bazanye imineke yahiye cyane kuko bazi kuyitara babimenye kera baje bavuga bati wararwaye no niba wararwaye bakuganiriza neza reka amabwire imana yavuze ngo nzabashajisha neza imyaka yanyu muzayimara mudakenyutse kudushajisha neza harimo gusaza tudasabiriza kudasa tudasabiriza ahubwo gusaza dutanga impano biranejeje ndafashijwe niba hari ibintu biryoha nukuba museho utanga impano haleluya uwo mugisha bawifuza bakorera imana icyakabiri cyanteye ubwoba mundebe hano ni ugusaza hari imirimo umuntu akora ari umujene nisegure ariko hari imirimo itari y'abasaza ibaze gusanga umusaza w'imyaka 70 arariye butike mugire ngo nzi korari umukecuru w'imyaka 60 yirukana gataro kuko umusaza w'imyaka 70 urariye butike asinzira abajura bataraza ndababeshyera ndabesha umusaza w'imyaka 70 warariye butike asinzira abajura bataraza ariko umuntu wakoreye imana ikamusezeranya kuramo imukiza ubuzima bwose bwazatuma asaza nabi saza unyonga igare imyaka 60 twari nyonga turi bato twaba bazamu turi bato twakoreye imirimo ivunanye turi bato ariko imana itwemere kudushajisha neza binyuze mu murimo w'imana n'ugusaza tutarabaza kugira imyaka 70 uri umusaza wibatse uzindukira muri buracyeye fite ijambo ry'imana ridakama indirimbo za kera uziririmba nubwo ijwi rihengamye ariko ryohera imana hari ibihe byiza mu mutima hari amavuta n'imbaraga tuvuga ngo amena icyanyuma muvuga ngo kirakomeye imana yarababwiye ngo nimunkorera mbasezeranije uburinzi mbahaye uburinzi ivugamo ikintu cyanejeje iravuga ngo njyewe nimugira ikibazo ingabo ndazifitiye kandi batayo zanjye zikorera mu matsinda zifite n'akazi na keza kitwa amavubi voilà imana ifite batayo yitwa amavubi ikorera muri brigade ya 57 umurongo waho wa 7 muri Yesaya havuga ngo kuko imana izantabara nico gituma ntamwara bigakorera kuri firidi ya Zaburi ya 23 havuga ngo uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi anjyana iruhande rw'amazi adasuma iyo naniwe subiza intege mu bugingo bwanjye anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye akavuga ngo naho nanyo mu gikombe cy'icucu urupfu sinzatinya kuko ndi kumwe nawe ishimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza antunganiriza ameza imbere y'abanzi banjye ansiza amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kirasesekara bikavuga ngo ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bisanyuma aho iminsi yose nyiriho nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose babwira ahandi bikorera reka nsoreza aho ngaho haleluya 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 ababaye mu gisirikare bifite kanuni kanuni ni amagambo afanda avuga iyo mugiye ku rugamba bifite kanuni yitwa ngo iki Zaburi 125 ivuga ngo abiringiye Uwiteka bose bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyeshwa ahubwo waramye iteka ryose akavuga ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu ni ku Uwiteka gose abantu be ubarangose ubarangose waratugose dayimoni hararatugose satana hariratugose haleluya uhereye none ukageza iteka ryose reka ne kubabwira ibintu byo mu gisirikare ni data munyankinde wabimbwiye nimubikenera muzaze kudusura nzamubereka haleluya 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 Charlotte alose nakuwa haleluya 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 nimubona ni turi aha ngaha mwasize abana bamwe bakamba kamba abandi batazi iki ariko ntashobora kumukoraho nubwo yaba afite umujinya
amurera nk'uwahaye gahunda amavuba arahari ntagaragara ariko arahari ubu hari amanama tutagiyemo yabereye mu tubari n'ahandi ariko amavuba arahari icyakora ahita afata imigambi akayibika mu mufuka bakagira ngo barayitahanye mwazahura ukabona ntacyo bagutwaye amavubi yayitwaye kera mbega batayikora neza hari batayikora neza haleluya imana ibampere umugisha nashoje ngo muririmbe mwongere muririmbe nzunguze umutwe uyu munsi nafashwa nicaye kugira ngo mbyumve neza ko bimeze ko gahunda zimeze ngiye gusenga imana nibande bumvise aya magambo bakumva bayumvise umuntu wayumvise nende haguruka mu mwanya wawe wayumvise haguruka tugiye gusenga risengesho ryoroshye cyane uwabyumvise haguruke wese Salomo yaje nta kindi kitari cyo kwizera nta kindi cyo gucika intege nta kindi cyo gutentebuka kandi ukoba ko kwiburyo mu ndebe hano ibi bintu mwateguye nkabishurirwa gutya ndabitegereje heneye kureba ibintu Imana ikoreramo hano mu gatenga kubera ko nyibwiriza nzagaruka hano byarabaye nzababwira nti nuko ntajya nsubiramo ibintu bya kera ariko nari kuzababwira nti reka mbibabwire nzababwira nti mwabonye ko Imana ari seriye mu byikora ntiyataye itorero ntiyataye umurimo ntiyawusize ibyakinnye byose Imana yarabirebaga kandi yakoze ibyo yagomba gukora ndagira ngo dusenge tujye kubwira Imana ijambo rimwe rivuga ngo mwa natwe twabyumvise ko tugomba kuba muri bamwe mu bashyigikira Salomo turi muri bamwe mu bashyigikira Salomo kandi nubwo twaba turi abanyamahanga twumvise ko Hiramu yari umunyamahanga ariko yakoze ibintu natwe turashaka kugabana iyi migisha yo kumugukorera tugiye gusenga ndasenga isengesho ri simple cyane ube maso mana mu izina rya Yesu twebwe tumaze kumenya amakuru kushobora gushajisha umuntu neza agasaza adasabiriza abana ushobora kuduha uburinzi ufite batayo yitwa amavubi twamenya amakuru kuri Imana ikura kugumbaha no gukura minda uri Imana ikura indwara hagati muri twebwe uri Imana iha ibyo kurya byacu umugisha tukabirya tudahagaze tudafite ubwoba bw'abafilisitiya n'abasiriya n'abamowabu ahubwo uhagaze ku mipaka yacu kandi humure ryawe rikaza mu buzima bwacu reka tubwira ngo ndi kumwe namwe ninde wabashobora haleluya sengeye umutima wose uri muri uyu mwanya korari kubako kw'iburyo nubwo ntababajije ariko bamaze kuma ya magambo natekereje kuba biteguye kubera ko bashaka ku rusengero rwubakwa icyo twamenye cyo nuko rugiye kubakwa tubishimiye uwiteka ntibizahagarara birakomeze Salomo yaje birakomeje natwe rero turasaba umwuka wera ngo tugenderere twese niturangiza dushyire mu bikorwa icyo umwuka tubwiye inyuma y'amagambo ya Dawidi ahagaze imbere yacu twese urakoze kubera kuri umwami wo kwizerwa ndagira ngo dutekereze umwanya muto w'umunota w'ibiri buri wese afata umwanya wo gutekereza ikize imitekerereze ya kera ikize ibyiyumvo bya kera ikize gahunda wazanye ikize iminsi umaze iminsi warafunze umutwe uvuga ngo ntacyo nakora ikize ibintu byo kutagira icyizere ko inzu y'Imana izubakwa ikize imyumvire yose ipfuye